tugomba guhindura page y'ubuzima ukareka bari abakobwa mugomya mutorokana ikigo ngo mwakarenze n'iki nawe ukareka ziransore ngo mugiye gucuruza keci ngo mutugurire ibyaye n'ibiki tuzajya tubafasha tubasobanurire turebe ko tuzatugumya duhimba imitwe nkaya nijya numva ngo ni y'abadive n'ibiki ibyo niba muzaba mudusobanura ariko mana so ibicuka none bizongera kuvayo mana ibyo gucuruza mana tuzadusevinga tunywe bike utacuruje keci mani wayakura ntago keci ari ariko ntarebe no guhindura ni ikibazo ariko uziko yambwiye ngo nimara kubikora mumenyeyeho na gato ku makuru gato azama miliyoni miliyoni y'amanyarwanda y'amakongomani y'amarundi y'amagande umwana ntabwo uruzi miliyoni none ndagufasha nawe ukunda amafaranga nose amafaranga ndukubize tugira umurima tuyahingamo mbari mu miliyoni nyine wese utekereza bati miliyoni yavamo iyindi nzu niyo badusoramo amakuru yariza yose tuzajya tugenda tuyatanga buhoro amafaranga azanyabika uri kubyumva yabika nagatanga izindi mu cyo akora mana oya nyine tuzajya tugabura neza sibyo ariko ninjye uzajya yabika sibyo nta kibazo sawa turabyumvikanye ubwo binshyigikiyemo nta kibazo inazi kubikora nta tutangire ryari ejo igihe uzayamenya aho ujya umbwira ngende nyamushyira guhera nona ubwo kampite njya guhamagara kwanza umuntu umva nomero buryo nzajya nkurura amakuru yose sibyo ariko kagakobwa ndashaka nyine uzakina n'iradiyo umwanya Kariya ntarebe wana nawe n'abakobwa wagira ngo Majizere ngewe tumvikana ikintu kimwe turi kumvikana aho twumvikana n'igiki ndashaka kukubaza ikintu kimwe gusa ariko se ubundi wagiye utambaye na neza di miliyoni 3 zose nazibonye namanye message miliyoni 3 wari ugura mu imodoka ugiye kugura mu igiki kigaragara ko ariko papariza ko rwose uranantangaza kuzo amafaranga dufite miliyoni 3 umva zigutwaye iki hari cyo zigutwaye kandi ikindi icyo ugomba kumenya kandi ukazirikana ejo bundi kumenya twakoze iki ndashaka kubisubiramo ga twakoze iki harasezeranye twasezeranye yayo masezerano ifanga mutungo risesuye fata muko nabo tungo uvuga neza rirasesuye umutungo ufite uruhare nanjye wo ufite uruhare urukumva kandi kubundusha amafaranga ufite amafaranga menshi tivuga ko ndafite uruhare ku mafaranga utunze rwose 100%. Maze rero kugira ngo umenyeshe ko miliyoni 3 uteza amatwi ariko miliyoni 3 narazifashe nzohereza iwacu urukumva warankunze unkundura umukire wacu turabakene ntabwo rero shaka tuzajya tujya iwacu jewe se sera mu nzu meze ngakwakundi kandi wese byagushimisha kujya kwa so uko no boss bose mukorana kare ko zivuga gutyo ariko ndagukunda mana yanjye tiragiye kwiyubakisha ariko umugabo mwiza ko yajya iwacu ase neza ashyira n'amakaro muri salo iwacu natwe dukeneye amakaro ubyumva dukeneye amakaro dukeneye umuhanda mwiza uri mu mabuye ugera iwacu tujye tugenda nyine tugenda turi nk'abafosi se nambaye na nabi ariko ubu nawe wabivuze nabi yibivuga ari neza siko ariko kujya wigira gutyo kuvuga neza nyine original nuko bivuze mbega nuko byagenze kandi mbaye ngushimye imari yanjye niyo yawe cyane vanga mutungo sesuye cyane rwose ariko narashatse Grand frère ni gute ko kutinyuka kirwaza kubera ko abanyamanota mabi Mana ibyo tubireka ahubwo tujye kuryama batanadusanga hano mwana sibyo bansobanure neza nyine ntabwo oya reka tujye kuryama nzabamubwira tujye kuryama nzakubwira oya ni gute ushobora gutinyuka ukavuga ngo wabonye amanota mabi ngo niyo mpamvu uje bagutwaye mu maboko uziko nagize ngo wapfuye Mana wavuze gake batanakumva Mana tujye kuryama dore burije sibyo tuzapfa Mana ahubwo Alambuziza yewe ndeka amadosiye utamenya ubwoko bwayo umva ndi kugenda ndeba ngo ndebe ko hari izarengeje igihe arizo twakurikirana mbese nibyo narindimo natinze kuryama niyo mpamvu nyine ubona ntakuvugishije
nari mvuze kuko ni byinshi kandi ni ngombwa ko mbikurikirana koko kugira ngo umenye nimba nta zagiye ziba expire kugira ngo umenye uko nzikurikirana. Nkuru nziza we byahanyobeye imizinga yavuyemo imyibano pe. Uzi uburyo byagenze mwana nyagasani we, nyine ubwo nagiye kuri banki ndotira amafaranga miliyoni 3. Noneho papa Liza arabibona nyine, ndabona message ko kuri konti habaye muvomo. Ubwo ahita ambaza kuko ndi umusinyateri we. Amaze kumbaza mpita mubwira nyine ko nayohereje muzehe, mbese ndamushushanya. Ariko nabonye afitemo akantu asa n'ufite ikintu yaketse. Kubw'iyo mpamvu rero ndagira ngo umfashe nawe wifasha umuntu twatangiranye diri. Ndi hazagire n'imbeba yo mu nzu cyangwa isazi imenya ibyo twakoze. Urabinyemereye? Sawa rwose. Urimire rwose kandi ntibije kuvuza kuvugana nawe nawe uri umuntu mukuru nyine. Ikintu ugomba kumfasha kuko nawe wifasha, nta muntu n'umwe habe n'ikintu nta kiremwa na kimwe kigomba kumenya ko anjye wishe Mama Liza rwose. Kadubi. Yesu mana yanjye nagusoreye mu rucaca. Kadubi. Kama. Mwana agira politiki. Murasinzire se? Kama mama. To kasenyi. Niko Kadubi. Kama. Se ubundi wari udasinziriye? Cyangwa urarwaye? Ntabwo ngaye ndi muzima. Uri muzima? Uramazima byo sha. Ndabibona. None se numvishe nari ndi kuvuga ngo iki? Kijyanye n'iki? Oya nyine ngewe nari kuri telefone ariko ndagira ngo ubaze icyo wumvishe mvuga. Nta kintu numvishe, gusa mwa muri kuvugira hano. Ndeba hano. Ndeba. Ndimo ndabareba no kwitatsi. Ndeba. Shaka kumenya ukuri kwawe. Ukuri kwanjye Ariko barebye mu jisho ryanjye di. Niko nari nsinziriye. Kandi wa mwana wumve. Njya ndeba ibisiga nkamenya igihaka n'ikidahaka. Ahubwo se ari cyo mwendaga kumbwira ko mwa muri kumbyutsa. Ngaho ngero uryame. Nemba utarwaye. Ntabwo ngo. Ariko rero banze byumve. Ibintu ni bibiri. Ibintu ni bingahe? Ni bibiri. Icyambere. Niko narose neza. Oya, ngiye kukubwira ibyo bibiri. Icyambere. Nimba waramutse wumvishe ijambo na rimwe muyo navuze, rikazagucika, uwo munsi uzasezere ku isi. Hari kidasanzwe mwavugaga se? Oya niko nkubwiye gusa. Niko nkubwiye nta mikino. Sawa. Hari ukutakivuga ukagira ubuzima, hari no kukivuga ugahita ucaho. Ibyo bintu mba biteye ubwoba nubwo. Oya ntabwo biteye ubwoba, wowe nimba ari byo wumvishe nibyo usabwa. Nimba ntabyo niyo mahirwe yawe. Sibyo? Kadubiri. Karama. Tenukase. Tenuko ujya kuryama kuriya. Ibi nibyo bigenda bizana amagambo adasobanutse. Nona igitanda cyawe. Nyarukase. Ihute. Dore kandi wice ko saa 7 ndibuze kugutuma. Urabyumvise? Ndabyumva. Cyo turyame vuba ariko uzirikana ibyo nkubwiye. Urabona ni mbwa buntu koko. Yanjye arahiye. Ariko uretse Kadubiri wenyine waba wabyumvisha. Nta wundi muntu wazi iby'urupfu rwa Mama Liza. Ariko kiracyana ndakiyama nimba cyabyumvishe. Nimba kitabyumvishe niyo mahirwe yacyo. Bega we kwiryamisha aha. Ubundi uyu mwana n'ubundi ntamenye. Urugo
nzarubona ko bwa Nyagasani ariko ndi kumwe nabo tu ase bro uri mu biki mani waryamye neza wahereye wigaragura sinongere kumva abantu uzamubyo jama uri gutimbura umuntu mwana bazi bitatu siko ngiye gupfa ariko ugiye ngiye gupfa ubundi usa n'umupfu ugiye gupfa se ugiye kwicwa n'iki uranutse oya ntabwo ngutatse bro nyine ugiye gupfa kubera iki ngiye gupfasha hari ibintu umuntu amenya bigatuma agiye gupfa burundu wamenya ko ugiye gupfa tugira hano cyane wanamugira amahirwe uzi ko ugiye gupfa hano umwijugunye urahimbye n'uburyo bamubwira ariko uri kunshaka nk'iki bro twari banga namenye rishobora gutuma mpfa iryo banga bakubwiye ko uri bupfe se n'iryo banga amenye ahubwo nuramuka umenya ko napfuye uzamenya ko nta kindi kinyishe ni amatwi yanjye gusa yumva ibintu atatuvuye jya wumva ibikorerwa ntibusha kandi byanga ndagira ngo umfashe rwose nk'umwana wanjye sibyo nubwo ndakugiriye ku gisa ariko ndagukunda nk'umwana wanjye ndabibona kandi biragaragara ndagira ngo ngufashe umbwire koko ejo nijoro ndi gutelefona ibintu ndi kuvuga warabyumvise ntiwabyumvise siho ni nkubwira ko nabyumvise urantwara iki nta nicyo nagutwara ariko twareba n'ukundi twabigenza ntacyo nagutwara pe ahubwo siho ndi biriya bintu koko warabikoze wamufere imfura noneho warabyumvise warabikoze se koko atubiriwe ntaye mu rujijo pe uriya warabyumvise byose njye ikibazo mfite ni iki umuntu yareshye yamagana koko kamwica erega mwana ntundenganye urebye uru rugo rwaso ukishyira mu mwanya wanjye nta mpamvu yuko umwe hari umuntu waza akarudamararamo ubireba ubwo se ko yari inshuti yawe magara ukambwira ko nanjye nkunda buriya njyewe niki cyangaragariza kutazanyica ntabwo nakwica icyo nashaka se ko kugera muri uru rugo hari ikindi ukore kandi abibonye ntukajyajyane mu bagore ye mubipakure mubishyire muri depo ibindi tuzabibwana ejo numara kumwiyegereza maze kukwizera urumva ko nta kintu azaguhisha bityo tuzamenya neza uwo bakeka uri inyuma y'urupfu rwa nyina ukomeze umukurikirane cyane cyane uze ushakisha uburyo uzamukuraho amazina y'abakeka babarangiye ntuzanemo ibintu byo kuri ku mushinga papa wanjye nta mushinga uri aho ngaho umushinga nicyo kintu cyane nta mushinga uri aho ngaho uri gusubiza umuntu inyuma mani si umva kandi waho nabikuye si ngombwa icyo nshaka ni uko tubikurikirana havuyemo ibya ba mama n'abandi bose buriya biragoye kugira ngo buri kintu cyose ndi gutekereza nkimubwire hari igihe mba mbona atacyumva mu mifuka sinifuza kubona y'amaboko cyangwa kubona ababire bikoreye amaboko ni nk'urubyiruko usanga rukubitwa ibiboko ruzira kwiba inkoko ku munwa ushaka amakuru gusa ndayamushakira mani kano gashinga ariko ujya ubona uburyo kazadukizamo aho ngaho kari kugenda kari kwinjira fresh wa kintu gusa nizere ko yafomu wayitsimbye neza ariko agakobwa mama yazanye aragafasha niko katumye ibi byose biba n'ubukene turimo